ofete na amanota tubonye twashakaga cyane na amanota kandi twamiritaga ko Kiyovu ntacyo yigeze kina muri rusange twabuze ibitego ntibyaduhira ariko nyuma yaho tubona amahirwe turakonvertsa tubona igitego ndizera yuko yari match ikomeye kuko Kiyovu yari imaze iminsi ifite morale ifite umutozo ukimara kubona diplome A bagomba kuza kwifetera kuri gasoki ifite muri Kiyovu ni Kiyovu yahindutse kwa nutarakirana na Kiyovu nagende yikandagire kuko Kiyovu ubu ngubu urabona ko ari ikipe ifite morale muri kote zose nabo ari nka Kiyovu ya kera ariko iyo ubu ngubu birakaze turayitsinze wi kandi twanabimeritaga kandi twanabiteganyaga ibyo nabivuze ngira ngo abumvise ikiganiro kuri Radio Rwanda navuze ko niba ari itego kimwe kiri buboneke ni cyagasoge niba ari bibiri ubwo Kiyovu irabona kimwe ntekereza yuko iyi make mbere na mbere Felix abasore banje bagaragaza ishyaka ubundi batari basanzwe bagaragaza muri make ari yo mpamvu twagendaga dutakaza imikino myinshi turebye iyo tuza kuba turi determine nkuko twari turi muri izi make twakaye tuhatanira amakipe wenda ari mu myanya myiza ariko nibi ngibi ni byiza ubu iyi make irarangiye bibaye amateka tugiye kuri make ya Espoir nayo make yatubabaje cyane kuko ni make twatakaje mu buryo bw'amaherere ubu ndizera ko kwa gatanu ibya Kiyovu ubu ngubu ni histoire nta bindi ni muri Espoir kandi binandikwe ko Kiyovu muzima bwawe ntabwo iratsinda agasoji guhera na kera kuva na mbere nkitoza ntabwo Kiyovu igiye itsinda agasoji ubu ni ugutegura izindi kandi nabo ndabifurisha n'ihirwe muri bacu basagaje imbere yabo yakiniye mu gice cyabo cyane kugira ngo tubone igitego rero kipe yakiniye muri zone yabo cyane ikibuga nk'iki gitoya biraborohera kudefanda ariko igice cya mbere cyo navuga ko nta nubwo cyari kimeze neza ariko igice cya kabiri twagerageze kuhataka duhindura abakinnyi ariko wasanga agasoge nyine bakinira muri zone yabo kubona igitego bisa nk'aho bitugoye navuko na na mokazio navuga ko yabonetse ari twe ari no kuri bo gusa nyine babonye chance ya kufura igitego kirajyamo navuga ko nanone kindi wabonaga gasogeri determine kuturusha twebwe iyo determination yaburaga mu buhe buryo ubushize waratugiye ko abakinnyi nta kibazo bafitanye na ekipe ibyo ekipe yabagomba ubuyobozi bwarabibahaye coach kuri uyu munsi uburyo bwari bukeya bwo gukora uyu munsi cyo ubonago yakina birumvikana twakina nyine byo nakubwiraga gasogi ikintu yakinaga iyo bataka umupira bahita bagaruka muri zone yabo ugasanga rero noneho kudefanda biraboroha imipira yose dushyira imbere ugasanga barimo kugerageza kuyigarura bakaturusha amataye hama twabasha gukina bakatureka tugakina ku buryo kubona okazi yo gutsinda igitego byabaye nk'aho bitugo twagerageje gushaka gucisha imipira ku mpande ariko ukabona ntabwo biri kugenda neza na Martu uyu munsi rero wabonaga usanga dukinisha wabonaga atari asampursa kuko yatakazaga imipira myinshi agatinda no gutanga imipira navuga kurebye ariyo mpamvu gasoge yatutse navuga ko tutabikoze neza kubera ko nyine twanatsinzwe donc ikintu nabasabye nuko dushakisha gukinisha abantu bo ku mpande ariko imipira yose bagashaka kwicisha muri axe kandi babona gasoge yarangije kwinjiramo hagati bahafunze bagashaka kwicisha hagati kandi nabasabye ko imipira bakicisha ku ruhande donc niho habaye akabazo gato igitego Jihad atsinzwe urakivuga iki bo bibaho mu mupira navuga ko yatakaje concentration ikindi ntago yigeze ashyiraho mire yaretse umujyaretse yashyizeho umuntu umwe wonyine kandi hari muri axe y'izamu navuga ko rero biriya ni ugomba kubikosora dufatanyije n'umutoza w'abazamu tugomba kugerageza tukabikosora kubera ko igitego nk'iki ngiki urimo gushaka kurwana gutsinda igitego gihita kiguca intege nyine kandi biba bigoye ko byari minota ya nyuma no kureyajisa kugira ngo wakishe ariko iyo urebye ekipe yawe ntago yari yagira ekipe cyangwa ndavuga mu busatirizi ntago urabona abakinnyi ngenderwaho kubona urahindura buri munsi bizageza ryari uzafatira irangi ryari ikibazo gihari ni uko urebye mfite abataka nka babiri cyangwa batatu hariho Karim hariho Claude hariho na Saba basa nkaho hariho Kitata hariho Saba hariho na Claude bameze nkaho bafite style imwe yo gukina biba bishaka rero usanga bose benda gukina ibintu bimwe niyo mpamvu uromba agenda nshakisha kugira ngo ndebe uwo ari babiri aho ushobora kubikombina bikaba byagenda neza gusa biragaragara ko Saba nawe afite akazi gakomeye kubera iri ataye yiwe navuga ko nawe twamubuza ariko muri entrainement muri iminsi
ntago yarameze neza muri imisi abanyezamu ushize bwana kwari n'umuntu yaragiye kuri bench kubera kose yakoze nkiri mu minota ya nyuma kuri Rayon Sports yabaye kuri Jihad uravuga kuza gufatanya n'umutoza agukosora umutoza w'abanyezamu murakosora ikigoca cyane ko Jihad nawe yaraje asimbura undi wakoze ikosa nkiri Ambo, navuga ko to nagari ikibazo cyane kubera ko twatumaze imikino nk'ingahe tudatsindwa kandi umunyezamu ashobora gukora ikosa bibaho gusa umwe ahaye ndu chance yo gukina nawe agomba guprofita nyine agakosora nibaza ko cheke yakoze amakosa Jihad ni wari gukina nimba akoze ikosa cheke nawe ashobora gukina ariko bose nicyo nziko nuko ari abazamu beza ariko ikosa ari byanze bikunze ryo umupira w'amaguru rigomba kubaho byanze bikunze murakoze